Nongeye kuba ikaze n'abakuzi ba Pilot News TV aho muherereye ku isi hose. Tugiye kugaruka ku ijambo rikomeye cyane ambasaderi Urujeni yaraye agejeje ku bagize akanama ka UN mu nama yabereye i Geneve mu Suisse, aho ambasada Urujeni bakuramutsa yavuze amagambo akomeye cyane by'umwihariko ku bijyanye na Fdrl ndetse n'ibinyoma byose bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ku ntambara ikomeje kubera mu burasirazuba bwa kiriya gihugu. Reka tubagezeho iri jambo ryose uko ryakabaye. Thank you, Mr. President. Rwanda aligns with member states committed to defending the integrity and impartiality of this council against politicization. Murakoze bwana Perezida. Rwanda ruhuje ibitekerezo n'ibihugu bigize akanama byemeje kurengera ubunyangamugayo n'ubutabera bw'aka kanama no kurwanya ko kakomeza gukoreshwa mu nyungu za politiki. Intambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo iracyakomeza kuko impamvu zayo shingiro zitigeze zibonerwa umuti. Ingingo ya 32 y'amavugururwa yatanzwe uyu munsi igamije by'umwihariko gukemura icyo kibazo. Ni ngombwa rero guhangana n'ubudahangarwa ku byaha. Bisaba ko aka kanama kavuga rikijyana mu kwamagana imitwe yose yitwaje intwaro irenga 260 ikorera muri ako karere, ndetse kakanenga inkunga itangwa na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuri iyo mitwe yitwaje intwaro, by'umwihariko kuri Fdrl, umutwe washyiriweho ibihano n'umuryango w'abibumbye. Uyu mutwe wa Fdrl ni umutwe w'iterabwoba ukomoka ku bisigisigi by'ingabo za XFAR, ari nabo basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Uyu munsi baracyakomeza gukwirakwiza urwango, ibikorwa by'iterabwoba n'ivangura rishingiye ku mahame ya jenoside muri ako karere. Umwanzuro ugomba kwamagana ubufatanye bwa leta ya Congo n'imitwe yitwaje intwaro atari ibice bimwe nk'uko byavuzwe, ahubwo ni umutwe wose wa wazalendo. Icya kabiri, ayo mavugururwa agamije kurengera abana bashyirwa mu mitwe yitwaje intwaro. Icya gatatu, atanga uburyo bwo kurwanya ivangura binyuze mu guhangana n'urwango ruvugirwa mu ruhame, hate speech, no gushishikariza abantu urugomo. Uyu munsi nitudafata ingamba kuri ibi bibazo, akanama kazaba gatesheje amahirwe akomeye yo guteza imbere ubutabera no kurengera uburenganzira bwa muntu muri Congo. Ndashaka kugaragaza ko gusubiramo ibintu bimwe ugategereza ibisubizo bidatandukanye n'ubusazi cyangwa ubujiji. Ukomeza gutanga ibirego bimwe ku Rwanda nta guhanga amaso impamvu nyirizina z'intambara ntibizazana amahoro ku baturage ba Congo cyangwa mu karere kacu. U Rwanda rwamagana ibirego bidafite ishingiro birebana narwo, ariko rukomeza kwiyemeza mu buryo bwubaka kugira ngo umutekano no kurengera abasivile bikomeze kuba ku isonga ry'ibikorwa byose bigamije kugarura amahoro n'agaciro ku baturage mu karere k'ibiyaga bigari. Duhamagariye rero ibihugu binyamuryango kwanga imyanzuro ya politiki idafite ishingiro no gushyigikira inzira itabogamye ishingiye ku bimenyetso n'ubufatanye n'umuryango w'abibumbye. Murakoze cyane bwana Perezida. A balanced approach based on facts and on cooperation. I thank you very much, President. Nyuma yo kumva ijambo rikomeye cyane rya Urujeni, reka tubagezeho ibyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yatangaje kuri uyu munsi. N'ibintu bikomeye cyane yarayivugiye muri UN. Yagize iti: After the serious violations of human rights in January 2025 in Goma and Bukavu by the Rwanda army, nyuma y'ibikorwa bikomeye byo guhonyura uburenganzira bwa muntu byabaye muri Mutarama 2025 i Goma na Bukavu, byakozwe n'ingabo za leta y'u Rwanda n'abafatanyabikorwa bazo, twafashe icyemezo cyo gushyiraho itsinda rishinzwe gushaka ukuri muri Gashyantare 2025 ndetse n'akanama kigenga k'ubushakashatsi muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo katangiye gukora kuva muri Nzeri uyu mwaka.
urebye akamaro k'aka kanama kigenga k'ubushakashatsi mu gushaka ukuri no guhashya umuco wo kudahana ndetse no kurengera uburenganzira bwa muntu, ndetse unitaye ku itangazwa rya raporo ya nyuma y'itsinda rishinzwe gushaka ukuri ryakozwe na komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mu kwezi kwa Nzeri gushize, birakenewe ko inama yacu yemeza muri revolution yihariye akamaro ko gushyira aka kanama n'ibiro byako mu bikorwa vuba, kugira ngo nyuma y'isozwa ry'igihe kagenwe n'itangira ry'akazi nyirizina hatabaho icyuho kinini hagati y'ibi bihe. Niyo mpamvu ishyirwa mu bikorwa ry'aka kanama rikwiye kuba vuba bishoboka, by'umwihariko mbere y'uko umwaka wa 2025 urangira. Inama yo muri Gashyantare 2025 yemeje ibi bikurikira: gukomeza mu buryo burambye iyi myanzuro resolutions kugira ngo ikibazo kiri mu Rwanda gishakirwe umuti urambye, gukemura ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro, gusaba ko ingabo zose z'u Rwanda zivanwa muri ako karere nta nkomyi, kandi imiryango itanga ubutabazi ikemererwa kugera muri Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo, harimo n'abagize itsinda rishinzwe gushaka ukuri, gusaba ko ikibuga cy'indege cya Goma na Bukavu bifungurwa. Bwana Perezida, Goma na Bukavu byabereyemo ibyaha byinshi kandi biracyakomeje, harimo ibyaha bifatwa nk'ibyaha bya jenoside byakozwe. Mu gusoza, turashimira ibihugu byose bigize iyi nama byagize uruhare mu gutanga ibitekerezo no gutunganya ingingo ziri muri uyu mushinga mu biganiro byabaye mu buryo butari ku mugaragaro, harimo n'ibyabaye mu gitondo cy'uyu munsi. Turabashimira kandi uburyo bakomeje kwifatanya n'abaturage bakomeje guhutazwa no guhonyorwa uburenganzira bwabo mu gihugu cyabo. Turifuza kugeza ku baturage ubutumwa bwiza binyuze mu kwemeza iyi myanzuro mu bwumvikane rusange. Murakoze cyane. Formal consultations including this morning. We thank them for continuing to express their solidarity at the side of the people in the field who continue to suffer from violations of human rights. We want to send them a positive message by adopting this by consensus. Thank you. Ngira ngo murabyumviye rero ibyatangajwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nk'ibisanzwe rero ni Pilot News TV, aho nkomeje kugenda bageza amakuru menshi agiye atandukanye. Izi nama aho nkomeje kubaberayo, aho ndi kugenda bagezaho ama speeches bagiye bagezaho abagize utunama tugiye dutandukanye, yaba muri HCR ndetse no mu tundi tunama dutandukanye twa UN, aho inama zikomeje kuba mu gufata imyanzuro, mukareba ko hari icyo bakora kugira ngo barebe uburyo intambara iri muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yarangira. Gusa byose bikomeje kuba nk'ikinamico mu zindi. Mukomeze mane natwe mukanda like kuri video, ndagusaba niba warangije video kandi subscribe. Ndagukunda cyane.